bagera muri batandatu ubwo bana igihumbi wagenda ukabahahiramo umuntu none hajya mu mihango nikame kubera gutora ikawa nyinshi twiyemeje kudakora kubera ukuntu dukorera amafaranga makeye amafaranga dukorera rwa kofe nta kintu tumarira bajya bazana amabazungu bakaza kudusura mu byukuri bazi yuko abazungu tunywa amata tukaba duhembwa n'amafaranga 3000 nahagana isamo y'igitondo nibwo bamwe mu bakozi basaga 200 bakorera uruganda rutunganya ikawa rwa rwakofu ruherere mu murenge wa Gikondo bakoze igisa nk'imyigaragambyo basaba ko bakagombye kongezwa umushahara wabo nk'uko bamwe mu butwasanze bari gukora iyi myigaragambyo babidutangarije igihumbi n'imanyi muze kontagise byagenda gutaruye n'icyana rero byaratorenze twatorenda gusarira muri ba ruganda none tukaza saa 12 byabanze hari abaturuka za mageragere ubyibuka n'urugendo none tukaza hano mu note y'igihumbi none twagera tusohoka amasaha nyirizina nibyo tukonya tugasohoka mu yandi masaha ya saa 12 ntabwo twashatse kwigaragambya ahubwo twashatse kubera kayuko ikibazo turiho tugihurujeho turi twese igihumbi nawe uri umuntu mukuru igihumbi uzakishyiramo inzu wishyurira abana ishuri uhahe ibasa ibyo bintu urumva bishoboka ni akarengane rwose turabwirirwa no kurara tukarya tubita amafaranga duhembwa muri rwa kofi na cyamara abana bacu tubasiga ari imirambara kubera amafaranga igihumbi igihumbi nacyo kitumarira ni ukuri kw'imana ikibazo dufite nicyo gutora ikawa tugataha saa 12 bakaduhembye igihumbi nta kintu kidufasha pe nta n'ikintu tugihamo ibintu byarahenze barangiza bakatucyura nijoro igihumbi nta kintu tugihamo kandi ari imirambo tugasiga abana ari imirambo nta kubagaburira bakaduhemba icyo gihumbi nta kintu kitumarira ubwo njyewe uwo munsi ndaburara n'abana nanjye ubwo nzarya ejo bundi ari uko yankoreye gukorera amafaranga makeya bakirirwa badutoteza badutuka no mu guhembwa ni uguhembwa badusunika niba duhembwa icyo gihumbi saa 12 ugasanga abagore bari kubasunika bagwirirana bakagenda bagwirirana bakomeza bagaragaza imibereho mibi babayeho kuri ubu kandi byitwa ko bakora abana bari bujye bari buzinduke bakabyiririrwa ukabijyana mu kazi ku giti cyawe urigomwa ukabwirirwa ukavuga abana bararya bino njyewe mukuru ntabwo ndi burye nari hariya abana ikibazo dufite baduhemba amafaranga make kandi dufite abana ibintu byarahenze dufite ikibazo cy'uko amafaranga baduhemba ari makeya ntacyo kitumarira twifuza ko baduhemba amafaranga 300 nk'ayo muyende umuntu akagenda agahaha none se niba umuntu ajyana igihumbi kikaba kitamuhagije ni akarengane umuntu none hajya mu mihango nikame kubera gutora ikawa umuntu ahora turi ku mugongo buri munsi mu by'ukuri batwongeze basi bagera nka 3 cyangwa 4 ni mugiye kuri iki kibazo ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi mukuru wa rwakofu ariwe Akibe Manuel imaze adusubiza ko iyi myigaragambyo yakozwe n'aba bakozi yabateye igihombo ndetse anagaragaza yuko kuri ubu byihuse bagiye kuba babongeza umushahara wabo ntabwo ubundi myigaragambyo mu gihugu byemewe baba bafite inzira nyinshi babicishamo kuko bafite n'ababahagararira iyo baje gutoranya amakawa ni nayo buriya ku munsi dukoresha abagore hagati ya 600 na 800 n'abagore 800 ku munsi ni benshi kandi bagakora hafi umwaka wose oya urebye uretse nk'ikawa zari ziteganyijwe gutoranywa uyu munsi kandi nabo ibyifuzo byabo tubiha agaciro uretse ko twari dusanzwe tubizi ntabwo tubikora kuko bashatse nko kwigaragambya ko ntitunabyemera nta n'ubwo dufata icyemezo kubera ko bigaragambije oya kuko natwe ntitwemera imyigaragambyo ahubwo turafata n'ubundi twari dusanzwe tubiganiraho twari turi hafi gufata n'icyo cyemezo kugira ngo tuzamure igihembo cyabo bitewe n'imibereho iriho muri iyi minsi ibi birakorwa kuva ku itariki ya mbere z'ukwa cyenda ibi bibaye mu gihe kuri ubu mu rwanda uko bwije n'uko bukeye yaba ibiciro by'ibiribwa ndetse n'ibindi nkenerwa bikomeje kugenda birushaho kwikuba kabiri Remy Ngabo Nziza BTN TV mu mujyi wa Kigali n'abakorera ubucuruzi bwabo bufatwa nk'ubutemewe mu kigo gitegerwa imodoka zitwara abagenzi cya Nyabugogo kuri ubu barimo kurira yo kwarika ngo bitewe n'uko barimo gukubitwa aho kugira ngo babareberere bagasaba ko ubuyobozi bwakagombye kugira icyo bukora bukaba bwabakura muri ubu bucuruzi ngo dore ko amasoko yubakirwa abakora ubu bucuruzi aho kugira ngo ahabwe abakora ubuzunguzayi ngo ahubwo ahabwe abifite yohereje umuri imbere yanjye wari wambaye sevire narindi kubikura
none kubikura uwo muntu wari uri imbere yanjye yaneze nikubita hasi banza kino hasi nangije navuga ntese ko ntari kuzuguza guri kumbora ikigo nago bahoze bagutuga agatoki guri kuzuguza navuga ni njyewe nago ndi kuzuguza ahubwo ndatashye yahise afata amuhano agubiturushye njye hano njye kwifotoza nka gucya nabwo barahansanga barankubita arongeye aransubira ubwa kabiri ndi kwifotoza iyi foto yankubise ndaninyarira aramukubise hari n'umuhungu ufite video yari ari hari inyuma amutsinda ku kibambazi cy'inzu ku mutwe ntabwo tuzi ko ari bubeho hari n'undi noneho yakubise mu gitondo utwite ambiranse yamujyanye inda niba ari bufemu ameze nabi iri ni ihohoterwa niba dukora rivugizi nubwo turi abazunguzayi ntabwo dukwiye gukubitwa kwicwa rubaza ntabwo turi inyamaswa abazunguzayi twe tugira ihohoterwa rirengeje ukwemera bivuze ngo ntabwo bagufata neza ngo byibuze niba ari byo bagiye kukwaka babikwake ku mahoro ahubwo baba bagira ngo niba bagufashe baguciye ikintu ntukibahe iyo byanze n'inkoni zizamo ubu se nk'ubu ngubu uyu nguyu ambulance itwaye twitere uyu wa kabiri uri hano twebwe turashaka mudukorere ivugizi njyewe ntabwo ndi umuzunguzayi nkorana na bano bafite amaduka hano bafite za pochette na za antibroke twarangiza tukabazanira abakiriya ariko ndavugira abazunguzayi kubera ko abantu bazunguza ntabwo ari bo bafashwa ahubwo hafashwa ba bandi batanga za ruswa urumva n'ikimenyamenya hamagaranye nabo bazunguzayi nuko atari hano amaze imyaka n'imyaka avuga ngo jyewe ndi umuzunguzayi ntibamufasha bafasha b'abakire bafite amaduka bakayajyamo urumva agahinda abazunguzayi bafite abanyarwanda ko bayobozwa umuco bayobozwa inkoni bayobozwa inkoni twebwe turashaka mudukorere ubuvugizi mubwire kabera dukorere ubuvugizi kabera niwe dushaka dukorere ubuvugizi abantu b'ababyeyi afite n'urwembe rubaga rumwe rusatura ababyeyi kwa muganga batwite ararufite mu ikofi tuba turi abazunguzayi si ibyo nta kintu twacumuye ku mana cyatuma umuntu aza agafata umuntu akica aza akica undi bigaragara ejo bundi afashe umubyeyi ahangaha ufite umwana aramuvuga ashaka kumwicara n'umwana ahetse afite n'urwembe arunyuza mu gikapu yari afite aragishwanyagura bishoboye ko ariwe yashakaga iyo amubona byari kugenda gute ndetse ko umubyeyi yakomeje amuhunga afite igikapu aragikata niba ashaka basi ikindi kintu badukorera ubufasha baduha ntabwo butugeraho nk'ubu ngubu nta kintu na kimwe baduha nibyo byo kuvuga ngo barafashe abazunguzayi ntibadufasha maze imyaka itandatu ko nta n'ikintu kimwe leta iramo cyangwa ngo inavuge ati kuri iki kibazo twagerageje kuvugana n'umuyobozi w'umujyi wa kigali ntitwabasha kumubona kuri telefone ngendanwa ibyatumye tuvuga na Ngabonziza Emmy umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Nyarugenge mu ijwi rye avuga ko bano bacuruzi batakagombye kumva ko bazaza kuba umuzigo kuri leta ngo kuko n'ubundi baza muri ubu bucuruzi ntawe ubazanye ahubwo bakagombye gushaka ikindi bakora bakiteza imbere bazamo hari ubabahamagayemo kuki basaba yuko bakurwamo ubu duhamagara abantu bose byose igihugu cyose muze muzungurize mu mujyi hanyuma babashakira aho mukorera this is the message we need to transmit to the public kweri kuko baje ngo ngo leta nizibakuremo ngo bagiyemo ni bagiye mu muhanda ni leta nizibakuremo ibintu bashakira aho gukorera ntabwo leta ifite inshingano zo gushaka umudendezo n'umutekano w'abaturage yaba ibinyabiziga bagendamo yaba abagenda ku maguru yarangiza igashaka umudendezo n'umutekano w'abaturage mu bijyanye n'ibiribwa n'ibyo barya n'ibibatunga atari ukujya kwirirwa bacuruza banagura ibintu byangiritse biri aho mu muhanda byaboze leta ifite iyo nshingano yo gufasha abikorera ikashyiraho incentives cyangwa se uburyo buborohereza kugira ngo bashore imari mu kubona inyubako n'aho gukorera aho bibaye ngombwa hadafite aho ababikorera batabashije gushora imari leta ikabona ko ari ngombwa twarabikoze turabikora tukabishyiraho kandi bakorohereza abantu imyanya itandukanye muri aya masoko yagiye ashyirwaho hari amasoko kubera ko hashyizweho iyi gahunda ariko bakihuza bagakorera hamwe ariko atari ukumva yuko azashakira igisubizo mu kujya guhangana n'ubuyobozi hanyuma ngo buzamukuremo bujye kumuhabwa gukora
Na kubuyobozi bw'umujyi wa Kigali butagiye bukora ngo ubu bucuruzi bwe bwabasha guhashwa dore ko hari haranafashwe ingamba zo gufata uguriye umuzungu zayi ndetse n'umuzungu zayi bose bagahabwa igihano ariko ibi nabyo bikaba bitaratanze umuti wo guca buno bucuruzi hakibazwa icyazakorwa kugira ngo buno bucuruzi bufatwe nk'ubutemewe bwe bwabasha gucika mu mujyi wa Kigali bikakuyobera BTN TV mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papi.